igitondo cyiza, igitondo gihira abakunzi b'Intare Official, mugubwe neza, mugire impagarike n'ubugingo. Ntabwo mbatindira, turaje turebera uko byitwaye hariya muri Plaine de Ruzizi. Turebere hamwe uko urugamba ubungubu rwitwaye. Intare za Sarambwe se zimeze ute? Ari abantu benshi nabonye muri comment bavuga ati amakuru twizeye ni amakuru aturuka kwa Clever Bemba. Bavugamo nagiye mbona abandi banyamakuru bavuga Bascovia n'abandi, ariko ngiye nka Clever Bemba ndaje ngo mbahereze uko byitwaye ku rugamba. Ano makuru ndayatangirira mu Burundi. Murabizi yuko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Nyakubahwa Paul Kagame na Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Nyakubahwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndetse na Nyakubahwa Perezida w'u Burundi Evariste Nkurunziza Ndayishimiye, mumbabarire bibaho, Evariste Ndayishimiye uhagarariye Vice Perezida wa Uganda, Perezida Lorenzo Wangora, Perezida wa Kenya William Ruto n'abandi bagiye kwakirirwa bajya gukorera ikiganiro kigamije amahoro hano muri Est cyangwa muri Afurika, aho abantu bamaze kurenga miliyoni 10 mu myaka 30 bamaze kwicwa n'intambara zihabera. Ariko hakaba habayeho amasezerano y'amahoro aho Perezida w'u Rwanda ndetse na Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wo kwa Murumba bagiranye amasezerano ubona ko bishobora kuzatanga igisubizo ku mutekano muke n'amahoro yagiye abura cyane cyane muri aka karere duturiye. Ntabwo byakuyeho ko kuba abarundi benshi bapfuye, abasirikari b'u Burundi benshi, hari abavuga ngo ni mu kiyaya, hari abavuga ngo ni mu kibaya, hari abavuga ngo ni muri Plaine, hari n'abavuga ngo ni Plaine ya Ruzizi cyangwa abavuga ngo Rusizi. Ariko ikintu kirimo kinigaragaza cyateje umunuko, cyateje akajagari, n'abarundi bapfiriye hariya. Abo bita ngo nabadede, abo bita ngo ni imbonerakure, abo bita ngo ni FDNB bahaguye ndetse n'imbunda zabo ziratwikwa. Ndaje kugira ngo mbahe amakuru, niba ngombwa ndajya no kuri front, ku mirongo y'urugamba, njye kuri front line kurikirane ndi kubabwira ati bimeze gutya, bimeze gutya, bimeze gutya. Apana kubikatisha amakorosi, no, apana kubikatisha amakorosi. Ahangaha rero amakuru ufite nka Clever Bemba nuko abasirikare bagera muri 70 b'igisirikare cy'u Burundi bafashwe ngo barabahobera, bafashwe bugwate, bafashwe matekwa, bafatwa n'intare za Sarambwe n'amadubu. Icyo ni igikorwa cyo kwishimira abantu banjye. Batangiye batera ibikompora, babitera bari hakurya mu Burundi, bari kubitera kuri mama 23 bica abaturage. Intare za Sarambwe ziravuga ziti turaza kubereka uko biri buze kugenda. Babafashe abasirikari b'u Burundi barenga 100 bamaze kugwa muri iriya mirwano. Nubwo hari abagiye bajyanwa, reka mbaye amakuru afatika. Hari indege helikopteri ziri gutunda inkomere, ziri gutunda imirambo y'abakomeye. Amakuru ufite ndaza kuyabumbisha. Uno muntu rero hejuru y'umutekano we ntabwo nza kubikora, ari mu Burundi, ni inshuti ya Clever Bemba, ni inshuti y'Intare Official. Yaje arambwira ati Bemba ndagushimye cyane ku makuru meza, amakuru nyayo utugezaho, tugira impagarike n'ubugingo nk'uko nawe ubitwifuriza, ugira Imana n'amafaranga. Arangije arambwira ati twebwe u Burundi turi mu kiriyo gikomeye kugeza amagingo aya ngaya. Indege ziri kwikorera, indege ziri gutunda imirambo n'inkomere, helikopteri ibageza ku kibuga cy'indege cya Bujumbura, ubundi bahita babajyana mu bitaro bigiye bitandukanye
ndetse na babandi bapfuye babashyira bari ngo ni muri sac de mort, babashyira muri sac de mort, ngo ariko ntabwo tuzi izo sac de mort bari kuzijyana he. Nukuvuga ngo guhera uno munsi turi kwa gatanu ku itariki 5, yes turi kwa gatanu ku itariki 5, guhera ku itariki 3 indege zavaga i Bujumbura zikaza hariya mu kiyaya cyangwa mu kibaya muri Plaine de Ruzizi, ziri gutwara mayiti, ziri gutwara inkomere z'abarundi. Hari umuntu uri mu Bubiligi, ntabwo niriwe muvuga amazina, yaje kunyandikira arambwira ati ngo Bemba, ngo amakuru wavuze uvuga ko intare za Sarambwe zarashe ambulance, ati waruzi ko ibyo bihanwa n'amategeko mpuzamahanga? Ambulance, urafata ambulance uyishyiraho mashini gane hejuru, iyo ambulance uragenda usheringa urasa, sibyo? Aho uri kurasa kuki batakurasa? Kandi wowe buretse ubugoryi bwa FRDC, ubugoryi bwa Wazalendo, ubugoryi bwa FDNB, ambulance igomba kuba iriho umusaraba utukura, igende inajwigira. Iyo ngiye abantu bazi amategeko mpuzamahanga nta wayirasa. Ariko mu gihe ufashe ambulance ugayishyiraho mashini gane hejuru cyangwa tweru, iragenda ishaka inzira irasa, iyo ngiyo irakurasa nawe kuki utayirasa? Nabimusobanuye ndamubwira ati iyo ambulance yari iriho imbunda zigenda zirasa, nayo barayirasa. Ziriya ndege nazo zimeze nka ambulance, nazo iyo ziza zirasa nazo bagombaga kuzirasa. Ndetse reka nkubwize n'ukuri, kuko ziriya ni indege zitariho ya misaraba y'umutuku cyangwa ngo zikorana na Croix Rouge, nizo ziri kuva mu Burundi zikaza kwikorera imirambo yabo, zikaza kwikorera mayiti, kantu mukumve, zikaza kwikorera mayiti, bari kubajyana mu Burundi. Oya muvandimwe wo mu Burundi yambwiye ati Bemba, ati twebwe twahumaniwe, ati twahuye n'ibibazo bikomeye, ati aho uri kugera uri kuhagera ugasanga ari ikiriyo, ariko noneho muri ibyo biriyo biriho nawe uri kubona umuntu we waguye ku rugamba hano mu Burundi. Ati ababyeyi amabere ari kwikama, sinzi niba ariko babivuga, ari kwikora ati kubera imirambo y'abana bacu b'abarundi baguye hariya muri Plaine de Ruzizi, ati 90% ni abarundi. Ariko koko wenda ndi kuvugana n'abantu bari hariya ndetse n'abari kuri front, ngena nubwo nababwiye ati mumbabarire no muri groupe y'Intare Official nimwongere gushyiramo iriya mirambo y'abarundi, kuko abantu benshi bari kuyireba imitima igakuka. Baramurasa ugasanga kino cyavuyeho, baramurasa ugasanga inda yatobotse, baramurasa ugasanga akajya gupfa amaje kwikuramo n'imyenda niba ari ubusharire bwa Dashwan. Dashwan ngo iragukubita igasharira ugatangira kwikuramo imyenda. Bakunzi b'Intare Official, icyo nababwira kimwe nuko Uburundi buri kuhatikiriza abana b'abarundi bari gupfa. Abaturage bo mu Burundi, c'est vrai, je vous dis la vérité, kano kanya imvura iri kugwa i Bujumbura. Hari abantu bandi kuvugana nabo aka kanya bari kumwe ati Bemba imvura iri kugwa, ariko inkuba ziri gukubita nitumenye gutandukanya inkuba. Kano kanya turi kuvugana i Bujumbura imvura iri kugwa, gutandukanya inkuba ni bombe biragoye kuko riri guturika, rimeze nabi. Isasu ni isasu, moto ku moto kuri njanja, sibyo? Kuvuga ngo abaturage bagiye kwambuka hariya za Kavimvira, bambuka bari kwinjira Uvira, bafite ubwoba. Muri Uvira n'abantu basigayemo. Reka wenda hari amakuru agiye asirikira bavuga ko FRDC na Wazalendo na FDNB bagize kurepusa intare za Sarambwe babakura mu gace bari barimo hariya muri Plaine. Ayo makuru mabwiye ko ari amakuru atarayukuri, sibyo? Ntabwo ari amakuru y'ukuri, ni amakuru yo kwihara. Reka mabwize ukuri, muzi le plus stratégique M23 yakoze no mu bice yazikozemo, reka mbibabwire. Hariho le plus stratégique M23 yakoreye Kanyabayonga.
ubwa mbere, ubwa kabiri, ubwa gatatu, ikinjira muri centre ya Kanyabayonga ikongera ikavamo, biturukanye no gucunga umutekano w'abaturage bagombaga kuba bapfira hariya ndetse niharamuka kabereyemo imirwano. Ariko umunsi yaje kuza iravuga ati nayindi reprise strategique iri bwongere kubaho Mutoke, barabakubita babageza za Kaina, bageza Kirumba Kaina, barabakomezanya babageza za Limbongo, babakomezanya bari kuberekeza babageza na za Kipesi. Iyo yari reprise strategique ariko mama 23 yakoze mu buryo bukomeye. Muri buka indi reprise strategique baba 23 yakoze hariya muri centre ya Masisi zone y'amasaha 6, Wazalendo, FRDC, FDLR baraza mayimayi zira zo kwa Janvier Karayiri, baraza bari proclama bati twagarutse muri Masisi. Bamazemo amasaha yo ngayo 6. Muri ayo masaha 6 intare za Sarambwe zaraje zirabakubita, zibarenza Nyabyondo, zibarenza Kayanja, Kasheberi, Kibati, Mingazi, Kibuwa, barakomeza zari Mangi paka barageze Warikare centre, barayifata Warikare zone, banegera ku kibuga cy'indege cya Kigoma. Iyo karakare plus strategique kama 6 ngo ushaka kugira ngo donc ushaka gusimbuka umanza wasubira inyuma, sibyo? Pour bien sauter il faut reculer, ko bivuga mu Gifaransa. Bararekira ariko bagasimbuka. Muribuka reprise strategique yabaye Ngungu yari iminsi 3. Iyo minsi 3 babwira n'abaturage bati abaturage muve muri Ngungu, abafite inka mukuri inka mu bikuyu mubishyira ku ruhande kuko twebwe tugiye gukora agashya. Umurundi yaraje, Umurundi yari mwinshi, adere kwa mwingi, Umurundi yari mwinshi. Bazana batayo yitwaga batayo ya 112, bazana abo bitaga Hibu Special Force, bazana indi battalion yitwaga batayo yitwaga Gepard, n'urugamba bararutegura barwita ngo ni Operation Katripolare. Ibintu byababayeho murabizi, abarundi barakubiswe, ndabyibuka nge narindi siritere byageze bamfata telefone gufotora imirambo y'abarundi, numva ubwanjye ndavuga ati perezida w'u Burundi uri kwibaza iki kuri aba bana bangana gutya. Cyakora harimo n'udusaza sinzi niba aho bagiye badukura niba twarutujura cyangwa baragiye bafata bari muri prison z'u Burundi bakabazana ngo mujye kugwa muri Kongo. Numva birambabaje ngewe ubwanjye kandi ntari umurundi. Namanutse ngera zabwere mana ari azagashinga mutwe n'umusozi bita wari kwa Ndumba, umusozi wa Ndumba. Narebye abarundi ibintu byabakorewe. Cyakora aho ngaho harimo n'aba FDLR bamwe bari baturutse muri Kawuzi, bari kumwe n'undi munyatura witwaga niba ari Bahigi wari wavuye za Rumbishi. Nabagezeho ndebye ibintu babakoreye, ndavuga ati ibingibi ntago bibaho. Ubu ngubu hano muri Plaine de Ruzizi iri kunuka, irimo ikinuko cy'abarundi, abarundi bapfuye kubashyingura. Nabonye Croix Rouge ikintu cyo iri gukora, iri gufata imiti, igenda ibatera imiti kugira ngo uwo munuko ubashe kuba wohagarara. Murabyumva? Gutera imiti kugeraho batera imiti bakavuga bati reka dutere imiti noneho twice umunuko. Donc bino bintu umunuko w'abarundi, ntabwo mvuga ngo n'abarundi wenda bari kunuka, abana babo ababyeyi bagiye bohereza ariko bakaba bari kuzira ubugoryi bw'ubuyobozi bubi. Reka twisimbukire rero wenda tuvuge gake muri Uvira. Ntago ndajya muri Haut Plateau na Moyen Plateau, muri Haut Plateau na Moyen Plateau. Haut Plateau, Moyen Plateau naho ibintu bikomeje gukara. Intare za Sarambwe, Amadubu muri hehe, Amadubu muri hehe turahari. Intare muri hehe, intare n'Amadubu hejuru muri Haut Plateau, muri iriya chaîne de montagne ya Mitumba. Ibintu bikomeje naho gukara, ibintu bikomeje kuba nabi, aho intare za Sarambwe ikintu bita kompora siri kompora naho bari kumanuka. Reka mbahe amakuru. Uvuye hariya muri Plaine de Ruzizi,
uriya muhanda wose iriya kuri route nationale nimero 5 intare za Sarambwe zirawufite. Ariko nibyo hari igice hari umuntu bamwira ngo nk'ibirometero 35 inzi ko harimo 86 km uvuye iriya plane yose kuzagera Uvira 86 km 85-86. Abantu wenda bazi mu Rwanda ni nko kuva mu Kamiru ukagera Muhanga harimo ibirometero 86. Ariko noneho ni plane gusa ari ahantu ho waragira. Kimwe cya kabiri cya plane de Ruzizi M23 ni igifite. Kimwe donc 70% y'imisozi iri muri plane 70% M23 ni yifite. Ikibazo gihari ni kimwe, na Barundi bari hakurya bari gutera amabombe, ariko rero bari no kuyitera juste, bari no kujya bayitera hejuru muri yo plateau na moye plateau. Intare za Sarambwe nizo zirimo. Nibyo Abarundi hari ubuce bagiye bafite, Wazalendo no bafite ubundi buce, ariko murabizi ko hari operation zakozwe amadubu yigarura ubundi buce, ndetse Abarundi bakubitibwa poezero muri Mwenga. Kimwe cya kabiri cyose cya territoire ya Mwenga gifitwe na M23. Centre ya Mwenga ifitwe na M23. Ni centre iri strategique. Shabunda igice Shabunda ifitwe n'amashyamba. Ifite Shabunda, territoire ya Shabunda ifite kilometero kare 22,000. Uri kumva ko igiye kungana n'u Rwanda. U Rwanda rufite kilometero kare 26,000 je crois. N'ibindi biri hejuru. Mu gihe uri kumva ibirometero 22 wari kare na 22, ariko ni hatuwe. Ariko n'ahantu hari akantu bita kazahabu ka oro ka oro rwose. Mushaka rero mwatangira witegura mukajya gupagasa abantu bashaka kujya gupagasa, babandi bagiye bajya muri Amerika, bagiye bajya muri Canada, muri za Sweden, za Norvege no mu bindi bihugu, mukaza kwifatira kuri nomale, ubundi mukazajya mujya ni wanyu. Kongo ni yanyu, abaturage b'Umurenge ni yanyu, Abanyamasisi ni yanyu, Abanyaruciro ni yanyu. Muze mu exploiter nk'abakongomani, mureke Abarundi, mureke bari Abanyakolombiya n'Abanyamerika. Abanyamerika ntacyo, Abanyamerika se bazatuma Abashinwa. Muze mu exploiter, ahubwo bariya muzabagurishe nk'abakongomani. Ni igihugu cyacu, siyo? Ukumva ko umubare nka 30% wa territoire ya Shabunda nubwo ari amashyamba, intare za Sarambwe ziwurimo, ndetse zavansa ku buryo Kamituga, abantu bazi Kamituga ishobora kuba tombe mu kanya gake. Kamituga nabonye Abarundi n'Abazalendo bari gufata aba FRDC bari guhunga urugamba, babatera ikamba babakubita babwira ati mwamihirimbi rimwe, mwamihigiti imwe, muri kujya hehe musiga izo mbundu cyangwa ubundi bakabatera ikamba bakabatera n'inkoni. Ibintu mwagiye mubibona hariya za Kamituga. Reka twigire rero kuri ibingibi wenda bya ino nkuru ya Doha, ya Washington. Ino nkuru ya Washington bimeze gute? Hariya amasezerano se ari buze kugira icyo ari butange? Birashoboka ko ashobora kugira icyo atanga, ibyo byose birashoboka. Nkuru ndende yo bita ngo ni Security Counseling Service. Perezida Kizirani Trump yashimye cyane Perezida w'u Rwanda Paul Kagame na Perezida wa Congo Tshisekedi kubera ubushake n'ubudasa berekanye mu kugera ku masezerano atarabashijwe kugerwaho mu bihe byagiye bitandukanye. Ahangaha wenda mwabonye ko Perezida w'u Rwanda nabivuzeho ntangira, Perezida wa Congo, Perezida w'u Burundi n'abandi bagiye batandukanye, harimo Vice Perezida wa Uganda William Ruto, Lorenzo, bari babashyigikiye, baraza bana bakiriye muri
hari inzu yo bise ngo ni peace, ngo niba ari Trump peace, niba ari ki gutyo, baraza barabakira banagana umungu umwe bagirana amasezerano. Ariya masezerano hari icyo ari buze gufasha ma 23. None se mu masezerano bagiranye ma 23 irimo? Ikibazo cya FDLR ifashwa na leta ya Kongo bakica abanyarwanda. Ni ikibazo muribuka Perezida Felix Antoine Tshisekedi yavuze ati ngo azarasa Kigali ari Goma. Iryo jambo yavuze ni ijambo ryo gushotora. Arongera avuga ko agiye kuzafasha les jeunes, abasore b'abanyarwanda kugira ngo bakureho ingoma y'igitugu iri mu Rwanda. Ibyo ndavuzwe nande na Tshisekedi Chilombo, bigaragaza ko ashaka kugira ngo afashe intera hamwe, afashe n'indi mitwe kuba bahungabanya umutekano w'u Rwanda. Vuga ngo moindre escarmouche, ngo un seul cartouche. Cyo ni ibigambo yagiye avuga. Perezida Evariste Ndayishimiye, mwibuka amagambo yagiye kuvugira nawe Kinshasa, ariko ku Rwanda nta munsi n'umwe Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yigeze atangaza cyangwa avuge ku bijyanye no kuba yashotora cyangwa agatera ikindi gihugu. Ni ibintu bitamubamo. we ikirimo nk'umuhanga hano muri Afurika ni ugutanga amahoro n'urukundo. Gutanga amahoro n'urukundo hano muri Afurika. Afurika ikubakwa y'abanyafurika, icyo bita panafricanism. Umunyafurika ugeze mu Burundi kumva ko uri umunyafurika uri iwanyu, wagera muri Djibouti kumva ko uri umunyafurika uri iwanyu, wagera muri Cote d'Ivoire kumva ko uri umunyafurika uri iwanyu. Nibyo ngibyo Excellence Paul Kagame we abashaka. Mu gihe abandi bavuga ati reka dufashe FDLR, tugiye gufasha biriya mitwe iri hariya za Rudi, za CNRD, bagiye guhungabanya umutekano w'umuturanyi, bakanabivuga ngo nzarasa Kigali ndi Goma. Ubusego muracyafite nani moindre escarmouche? Ibi bintu se birakuraho avancement za M23? None se niba basinyari amasezerano, ariya masezerano aragarura uburenganzira abakongomani bakomeza kwicwa muri Uvira, muri Minembwe, leta Kinshasa igafata Sokoyi, igafata drone, ikaza ikagaba ibitero ku baturage, igasenya amazu, bakibi nk'abakici bagatwika amazu, bagatwika abaturage. Ngenge ntago nzibagirwa ibintu byambayeho. Le Wazalendo Apollo Abraham, Nyeganyega Inyasi, baragenda bategura igitero cyo kuza kwica abaturage Itambi. Ntago nzabyibagirwa. Cyakora abanyarwanda n'abahanga, abanyarwanda n'abahanga. Imana natwe abakongomani zaduhe ubuhanga n'ubwenge nk'ubw'abanyarwanda. Impamvu mbivuga, ibintu byabaye mu Rwanda miliyoni irenga bakicwa muri jenoside yakorewe abatutsi, ariko hakabaho ibintu byo kubabarira. Ugasanga umuntu aravuga kuri radio ati ngewe nakoze igitero cy'ahantu, ndagenda nica umugore n'umwana, umugabo ndamutema, nari nzi ko yapfuye ariko ntiyapfuye, ndi kumusaba imbabazi, akanazimuha. Eske twebwe tuzabishobora? Eske nekereje uburyo ba Apollo, abitwa bagaba, baje mu muryango wanjye bagafata bagashyira mu nzu bagatwika hariya Itambi, babahora Bemba, ibyo bintu bizamva? None se uriya Apollo azaza asaba imbabazi? Nishe Kamuzinzi, nica data Aburahamu na mama, nica Karimunda, none ndagiye kwa Ngabire ndatwitse umuryango n'abana n'umugore, nishe nyirakuru wa Bemba. Uriya koko azaza anansa imbabazi ngiye mubabarire? Iyo ni ya ideology na bya bitekerezo byo aba FDLR babashizemo. FDLR mwaraduhemukiye, nongere mbabwire ngo mwaraduhemukiye. Cyakora ikintu cyo nabasaba,
Rumuri, Omega, Sirikove, Nyembo. Amakuru ya Nyembo yo ndayafite. Nyembo yashatse kwica nyina. Yabitera agahinda. Bya abanyarwanda bafite umutima udasanzwe, abanyarwanda n'abantu. Gusa natwe kuko tuvuga ikinyarwanda, Imana idufashe uwo mutima natwe tuzabashe kubabarira bariya batugiriye nabi. Ndaza mbahereza amakuru n'ubundi uko muri teritwari ya Rucuro, teritwari ya Masisi na teritwari ya Burikare byitwaye. Naho ntabwo ibintu ari shyashya. Namanje najya hariya muri Plaine de Ruzizi nayinzi ko abantu bari barindiye ari amakuru ndetse na bino biri kubera byabereye Washington, niba ari icyo biza gufasha FDL niba iraranduka zirangenga bitekerezo zabo Gisegeta kemera kurasa ziraza Wazalenda akazikura hano kirukana ziriya irambitwe yose yitwaje intwaro, ubundi akemera ko igisirikare cya FARDC gihinduka kikitwa Armée Révolutionnaire Congolaise bakabajyana kuri training. M23 ikabahereza training. Reka tubikurikirane tubirebere hamwe. Icyo nabifuriza no kugira ubuzima bwiza, kugira impagarike n'ubugingo, kugira Imana n'amafaranga. Imana ibaha umugisha. Murakoze.